Yesu nashimwe cyane nshuti zacu, Yesu nahimbazwe, amahoro y'Imana kuri twese aho muherereye hirya no hino. Uwiteka Imana yacu, Imana nziza, Imana yumva gusenga kwacu, Imana itajya yirengagiza, Imana ibana natwe ibihe byose, mu bibi no mu byiza, mu makuba no mu munezero. Iyo Mana itajya idutererana, turavuze ngo amahoro yayo abaye muri mwe. Mwebwe aho muherereye hirya no hino ku isi hose, amahoro y'Imana abane namwe. Uyu ni wa munsi mwiza aho twongera tukabwirana ngo humura. Ni kuri Mpumuriza GB Ministries, aho muvugana na Goretti, mbabwira ngo nimukomere. Dufite Imana itajya idutererana, dufite Imana ikora mu gihe cyayo. Ntabwo Imana ikora nk'abantu, ntabwo Imana ikora ngo byacitse, ntabwo Imana oya. Imana ikorera igihe cyayo kandi igakora byiza cyane, ukanezerwa ukavuga uti ayiwe, kuko burya cyari igihe cy'Imana. Rero niyo mpamvu dutangira tubabwira ngo amahoro y'Imana be muri mwe. Iyo amahoro y'Imana ari muri twe, nahungabana tugira. Iyo amahoro y'Imana ari muri twe, tuba dufite ituze, tuba dufite umunezero. Kandi ibibazo bigihari di, ibibazo bitashize birahari, ariko kumva ufite umunezero mu mutima wawe. Burya nta kintu kibi nko kubura umunezero mu mutima. Kandi ijambo ry'Imana tubwira ngo muhore munezere w'iteka. Rero turavuze ngo amahoro y'Imana abe muri mwe, naba muri wowe. Urabyuka byemere, uraryama ubona ibitotsi, uri waryama ufite byose, wariye wahaze rwose, ariko ukabura ibitotsi. Rero turavuze ngo amahoro y'Imana mwebwe abe muri mwe, hanyuma mubone ibitotsi, mubone umugire umunsi mwiza w'umunezero n'ukuri, mugubwe neza. Rero uyu munsi nano turongeye turavuze ngo ihumure ku buzima bwawe, wowe ufite ubwoba, wowe uhangayitse. Turongeye tuje kuvuga kuri iryo jambo ryitwa ubwoba, humura. Tujye twubwire ngo ubwoba ni ubwoba nyine, ariko ntacyo bumara, ntacyo na na kimwe, ntacyo bukiza. Rero ushatse wahitamo neza kutagira ubwoba, ukavuga uti jyewe misemo kubaho nta bwoba. Ese wabaho gute nta bwoba? Wabaho wiringiye umwami Yesu, kuko naho wagira ubwoba ntacyo wenda gukemura. Ariko iyo ufite umwami Yesu, nibyo byose niyo byaza bikanyeganyega, umuyaga urahuha yego, ukanawumva uhuha da, ariko ntacyo gutwara. Kristo atavuze ngo bigende bityo, oya ntabwo bishoboka. Ariko iyo Kristo yabyemeye biraba, naho waba umeze ute biraba. Ariko mu gihe ugifite isezerano n'Imana yawe, ndashaka kukubwira ngo humura, ntacyo uzaba icy'Imana yakuvuzeho kitagize gute, kidasohoye. Rero reka dusomere ijambo turisangire, twumve icyo umwuka w'Imana avugana natwe. Wowe aho uri, ndagira ngo umubwire ngo komera, ujye wiringira icyo wavuganye n'Imana. Abana b'abantu barahinduka, ndakubwira ngo ndakugabiye, mu kanya bikaba birarangiye. Ariko icy'Imana yakuvuzeho naho cyatinda, oya ntabwo kizahera. Ushobora gutinda ukavuta ariko Mana ubu waransize, Mana icy'Imana yavuze biti oya ntabwo bishoboka, icy'Imana yavuze no kugikora izagikora. Reka dusomere ijambo dusanga mu rwandiko muri Yohana wa mbere ibice 2:24, havuga ngo cyaravuga ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe. Yesu nashimwe cyane, kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere nikiguma muri mwe, namwe mukaguma muri uwo mwana no muri se. Yesu nashimwe cyane. Ese wowe ni iki wabwiwe mbere na mbere? Ese ni iki wabwiwe n'Imana yawe? Ese wahagurutse wavuganye nande? Wahagurutse wumvise ijwi? Ese wizeye iki? Ejo twaganiriye ku ijambo ryitwa kwizera kugira ngo utsinde ubwoba. Ese uyu munsi turavuga noneho ngo icyo wahawe, icyo wabwiwe mbere na mbere, ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere ngo kigume muri mwe. Nje kubaza ngo mbese hari icyo wumvise? Hari icyo wahawe? Hari icyo umutima wawe wumvise? Niba hari ijambo ry'Imana wumvise mu mutima wawe, niba hari icyo wabwiwe n'Imana, niba hari icyo uhagazeho. Kubaho udafite ijambo uhagazeho, uvuga uti iri jambo niryo numvise muri jye, niryo nahawe kugira ngo ndihagarareho kandi ndihagazeho, naratsinze igihe iki n'iki. Rero n'uyu munsi, kuko iryo nabwiwe warimbwiye aracyahari, ni ya Mana, ni igihinduka, oya
uko yarari ni kwari ni nako azahora bivuze ngo imana yacu nabwo igihinduka ngo nani igicucu cyo guhindagurika igira rero icyo mwavuganye sinyiza ariko urakize ese utewe n'icyo ubwoba ari cyo wavuganye n'imana gihameho witinya wihungabana kuko niba hari icyo wavuganye n'imana mbere na mbere uhereye mbere na mbere umva kigume muri wowe kigume mu mutima wawe gishikameho wirambirwa witerwa ubwoba n'umuyaga urimo kubona imbere yawe witerwa ubwoba n'ibyo urimo kubona bikubaho ahubwo shikama kucyo wabwiwe icyo wumvise n'umutima wawe n'amatwi yawe ukacyumva ukumvura gihamya ukumva yewe nani wakigukuraho oya kuko hari icyo wumvise muri wowe wishidikanya kubera ko umaze igihe muri icyo kigeragezo umaze igihe uhagaze ahantu wumva wabuze aho inzira uhitamo ese ndaca iburyo ndanyira ibumoso ndajya hehe nje kukubwira ngo komera wowe shikama ku cyo wumvise hanyuma kumva mwuka w'Imana arakiguhamiriza yuko ari Imana ivuganya nawe niba hari icyo wumvise nje kukubwira umunsi none ngo reka ubwoba nje kukubwira ngo komera nje kukubwira ngo humura hari Imana imara ubwoba hari Imana isubiza icyo yavuganye nawe niba hari icyo wavuganye nawe nje kukubwira ngo nuwemere ubwoba bwa Satani niwemere guterwa n'ubwoba kuko dufite Imana nzima dufite Imana yumva gusenga dufite Imana isubiza amasengesho dufite Imana ikora kandi mu gihe gikwiriye nje kukubwira ngo icyo yavuze igihagararaho umva ibihe n'iteka ryose ntabwo ari umuntu avuye ati ndisubiye narinzi ko bikunda ariko mbonye bitari bukunde oya icyo yakubwije kukubwira ngo humura izagikora kandi izagikora neza nawe wumvuguwe neza mu mutima wawe amahoro y'Imana kuri twese kandi amahoro y'Imana akomeza ategekere mu mutima wawe nucika intege nuhungabane nurebe imiyaga ihuha ngo uvuge ngo ariko subu ngubu nzagera kuki ese nure kuri cyo wabwiwe n'Imana yawe haleluya nure kuri cyo Imana yakubwiye hari amajwi menshi hari amajwi inshuti zituzanira abavandimwe batuzanira abaturanyi abantu bose mugenda muhura nabo mukorana hari amajwi aza kubwira ngo ibi ntago byashoboka ariko niba hari icyo wavuganye n'Imana ugihaguruka ukumva hari icyo Imana ivuganye nawe cyagihe uri mu kaga ukumva hari icyo Imana ivuganye nawe cyagihe uri mu bibazo ukumva hari icyo umutima ukubwiye ukumvura hamanya nacyo kari umwuka w'Imana gishikameho nihazagira umuntu kigutesha nihazagira umuntu kubwira ngo reka reka warayobye abantu bakunda kubwirana ngo warayobye oya nabwo twayobye ahubwo icyo wavuganye n'Imana gishikameho Imana yo mwijuru iguha umugisha kandi humure ry'Imana rikuzure komeze wumve kugubwa neza n'Imana yacu mu mutima wawe reka dusenge Imana data nkuhaye icyubahiro urera kandi urakiranuka uruwo kwiringirwa ibihe byose uri Imana ivuga kandi ugasohoza icyo wavuze wavuganye n'abantu bawe data icyo wavuganye n'aba bantu bose barimo kudukurikira ubaho umugisha ugihamye mu mitima yabo kugira ngo bajye bahora bibuka ijambo wavuganye nabo hanyuma baryizere baryiringire kugira ngo n'igihe uzaza mwami wanjye kurisohoza bazavuge bati Imana yacu koko yaravuze kandi derirashohoje mu izina rya Yesu kandi turasabye ngo reka imbaraga zawo zibabemo reka imbaraga zawo zibakomeze reka imbaraga zawo zongere zibahagurutse data niba hari uwacitse intege mwongerera imbaraga mwibutse mwuka w'Imana ngwino mwibutse kugira ngo yibuke icyo yavuganye n'Imana ye gucika intege kuko birahari biduca intege ni byinshi ariko mwuka w'Imana uduha amaso yo kubona uduha amaso yo gutumbira hahandi watweretse kugira ngo dukomeze tukwiringire tukwizere kugeza igihe Imana izavugira turagushimiye kumisha gusenga kwacu umukunzi mwiza ihumure ku bwoko bwawe aho buherereye hirya no hino kugeza igihe mwami wanjye uzagarukira ugasanga kwizera kukiri mu mitima yacu turagushimiye kumisha gusenga kwacu byose ni mu izina rya Yesu dusenga twiringiye kubyumvise amen amen shalom shalom bakundwa amahoro y'Imana bane namwe mwavuganaga na Evangelist Goretti kuri Mumuriza GB Ministries shalom shalom.